Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome Zaburi ya 47 umurongo wa 6. Avuga ngo Imana izamukanye impundu, Uwiteka azamukanye ijwi ry'impanda. Amen, amen. Imana izamukanye impundu. Haleluya. Uwiteka azamukanye ijwi ry'impanda. Komera Yesu amashyi. Haleluya. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo hari igihe cyo kurira, hari igihe cyo guseka, hari igihe cyo gusaza, hari igihe cyo kubyara, hari igihe cyo guhinga, hari igihe cyo kweza, hari igihe cyo gusarura. Buri gihe n'igihe cyacyo. Ariko igihe cy'uyu munsi wacu, sezo tugezemo, paje tugezeho ku munsi wacu, ni igihe Imana izamukanye impundu, ni igihe Uwiteka azamukanye ijwi ry'impanda. Kankubaze, ni ryari tuvuza impundu? Fasha tubyumve mu munsi wacu. Kuri uyu munsi Uwiteka duhaye impundu, tuzivuza ryari? Tuvuza impundu igitangaza cyakoretse. Tuvuza impundu hari ibirori byabaye, tuvuza impundu. Ababyeyi tukavuza impundu. Haleluya. Yemwe mu bukwe tuvuza impundu, badusabiye badukwereye, umugisha ukomeye, tuvuza impundu. Ababyeyi tuvuza impundu, Uwiteka asohoje ayo masezerano. Hanyuma handi tuvuza impundu ni hehe? Tuvugiriza Imana impundu, tukayiririmbira, tukayinezererwa, tukayishima kubw'imirimo yayo n'ibitangaza byayo. Ni igihe rero cyo kuvuza impundu. Ni igihe cyo kuvuza impundu, ni igihe cyo kwakira amasezerano, ni igihe Imana tuyivugirije impundu dushima ibyo yakoze. Bisobanura ngo mu yandi magambo, ni igihe Imana ikoze imirimo n'ibitangaza biduteye kuyivugiriza impundu. Gukora kw'Imana bundi bushyashya, maze uko gukora kwayo bikabadutera kuvugiriza Imana impundu, kuko yo izamukanye impundu. Haleluya. Izamukanye, ni ukuvuga ngo hari ahantu hasi Uwiteka haleluya, kuko Imana yacu iri hejuru, iri hejuru ya byose. Ntabwo yo iva hasi ijya hejuru, ahubwo yihura hejuru. Niba rero habayeho Imana ikamanuka, none ikongera ikazamuka, ni igihe Imana yadusanze aho hasi mu cyavu twari turiho, hasi ku cyavu twari twicarweho, hasi ku cyavu twari tumaze iminsi, hasi ku cyavu twari turi kuririra, ikaduhagurutsa, ikatuzamura, ikaduha kuvuza impundu, ikanesha, igakora imirimo, ikazamukana iyo impundu, ikaziduha. Ni ukuvuga ngo ikatuneshereza, tukaririmbira Imana, tukavugiriza Imana impundu. Uwiteka azamukanye ijwi ry'impanda. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Noneho reka nkubaze, ni ryari tuvuza impanda? Ku Uwiteka yazamukanye impanda, ni ryari tuvuza impanda? Zaburi ya 81 umurongo wa 4 iravuga ngo muvuze impanda ukwezi kubonetse, kandi ukwezi kuzoye ku munsi wacu mukuru. Haleluya. Ku munsi wacu mukuru tuvuze impanda. Ni ukuvuga ngo Imana ituremeye iminsi mikuru, akira umunsi mukuru. Erega n'ubu kuba tubayeho n'umunsi mukuru maye Uwiteka duhaye. Akira umunsi mukuru. Imana ituremeye umunsi mukuru, ituremeyeho kuvuza impanda. Haleluya, haleluya, haleluya. Bisobanura ngo Imana iremye ibirori. Imana iremye ibirori da. Iwacu dufite ibirori kuko Uwiteka biduhaye. Ndagukunda, ndagukunda Mana, ndagukunda Yesu. Igitondo cyiza, igitondo cyihirwe, igitondo cyo gushyira Imana hejuru. Imana izamukanye impundu, Uwiteka azamukanye ijwi ry'impanda. Imana iduhaye kuvuza impanda. Turabyakiriye, twakiriye impundu Uwiteka duhaye.
iki gitondo wakira impundu Uwiteka aguhaye. Waririye ibirori kenshi, watabaje Imana ngo ugukorere ibirori, yaba ari iby'abana bawe, yaba ari ibyo mu muryango wawe, ahari ibirori byari byarazimye, ariko akira impundu, akira ibyo birori, akira ijwi ry'impanda, kirakongera kuvuza impanda, kuko Uwiteka yakoze, yatabaye, ubu ubwe yimanukiye, ntawe yatumye. Ku ijambo ry'Imana ryavuze ngo Imana izamukanye, ni ukuvuga ngo yo ubwayo yari yimanukiye. Hari igihe Imana ijya ihaguruka mu buturo bwayo bwera kugira ngo igirire neza abera. Hari igihe Imana igiza iyo ubwayo ikiyizira, ntitume marayika, oya, ntitume ikizima, reka ntagire ikizima kibizamo, yo ubwayo ikiyizira, igakora, ikiyizira ikaturwa, iyo ubwayo ikiyizira, ntawe itumye. Ndashimira Imana yacu iduhaye kuvuza impundu. Nangize impundu nari nzikeneye, Mana urakoze. Ijwi ry'impanda nari nzikeneye, umunsi mukuru nari nywukeneye, ahantu hatandukanye. Reka dusenge tubyakire kandi dushimire Imana, kandi turagize Imana yacu umunsi wacu. Haleluya. Turagushimiye papa, uri papa mwiza. Warebye ubona ko dukwiye n'ibirori, ntiwaduhaye uyu munsi gusa, shima Mwami, ahubwo warebye ubona ko tugize n'ibirori, tukagira ibirori mu ngo zacu, tukagira ibirori mu miryango yacu, tukagira ibirori mu bana bacu, tukagira ibirori mu nshuti zacu, byatunezeza, bituma ubwo wimanukira uraza kugira ngo dukure ku cyavu, tuzamure, tuvane kuri esikariye udushyira ku yindi. Haleluya. Tuvane mu bwiza udushyira mu bundi, ko twebwe abana bawe tuva mu bwiza tujya mu bundi. Ndagushima Mwami, ndaguhimbaje Mwami, urera kandi urakiranuka, urahambaye Mwami, uri mwiza, urakwiriye, urashoboye papa. Izina ryawe ni iryera, izina ryawe ni iry'icyubahiro, izina ryawe rirahambaye, izina ryawe ni umunara muremure, abakiranutsi duhungiramo tugakira. Uwiteka uzamukanye impanda, twakiriye impundu duhaye, twakiriye kuvuza impanda, twakiriye amashimwe avanze n'impundu, twakiriye kuvugiriza Imana impundu, twakiriye kuvuza impanda n'umunezero. Turabyakiriye mu buzima bwacu, turabyakiriye. Ibyari amarira, ibyari ibigeragezo, aho twari twarabohewe, ibirori aho byari byaracitse, ni igihe ugaruye ibirori n'umunezero. Urakoze Mwami, uyu munsi uganze, uyu munsi tuvuze impundu, dukorera igitangaza kidutera kuvuza impundu, dukorera igitangaza kidutera Mwami, uyu mukuru uyu munsi uduhaye kuvuza impanda, udukorera igitangaza gituma dushyira akaboko ku munwa tukavuga ati yego, haleluya cyane, tumanitse amaboko tuguhimbaza, tukavuza impanda zacu. Urakoze Mwami, urakoze gitare, urakoze Mwami ukomeye, urakoze we nsinzi yacu, we byirato byacu, bwugamo bw'umugaru. Ndagushimiye, himbazwa. Buri saha y'uyu munsi shyizeho kuvuza impundu, buri munota hajyeho kuvuza impundu. Haleluya. Twirebye uko waturemye bidutere kuvuza impundu, tubonye umunsi n'ukuntu uwuturemeye ukawuduha bidutere kuvuza impundu, turebye aho wadukuye n'aho tugejeje bidutere kuvuza impundu, kandi n'ibyo watuzaniye uyu munsi bidutere kuvuza impundu n'impanda. Urakoze papa, impundu ni izawe, impundu ni izawe, impundu ni izawe, no ukwiriye kuvugirizwa impundu, no guhimbazwa, no gupfukamirwa, ndetse no gusingizwa. Urakoze gitare, shimwa, himbazwa Mwami w'abami. Amen, amen. Umunsi mwiza, shalom. Ntimwibagirwe gukora subscribe niba uri mushyashya, ukaba ugeze kuri gusengana na Mama Ebenezer. Hanyuma kandi dukoreshe gira abantu ukangura nabo bakire kuvuza impundu, bagire kuvuza impanda, umunezero. Ni Imana yamanukitse kugirira neza abera. Shalom.